Reka nongere mbasuhuze mwese mwamaze gukanda subscribe kuri Bwiza TV ndetse musura wa 3@bwiza.com reka tubifurize umunsi wo kuwa kangahe harya Imastre kwa kane icyumweru kirarangiye cyagiye kurangira ntabwo kirarangira haracyabura iminsi cyumweru kizwe n'iminsi irindwi umunsi dufite iminsi ine hari abo kirangira kuwa kane guhera kuwa gatanu akaba ari umunsi wo kuryoshya tuje mu kiganiro isanzure nitwa niyo wungiye David nani nitwa Gabo John makuru David makuru ni meza cyane ntabwo twaderukanye haracyiye iminsi ya reka tubahe ikaze abakunzi bacu bamaze gukanda subscribe ndetse namwe mushobora kufunguye iyi video bwa mbere nawe ushobora kubikora tugiye tubana ku nkuru zitandukanye n'ibiganiro bica aha ngaha niko bimeze haba kuri YouTube ndetse no kuri www.bwiza.com amakuru menshi bashobora kuhasanga dukunda kubabwira tuko tubabwira mu ncamake ariko ibyinshi iyo bafunguye uburyo bagasoma bibafasha kugira ngo bashobore kumenya uko hirya no hino byifashe mu gihugu ndetse no ku isi muri rusange uyu munsi tubazanye iki uyu munsi tubazanye amakuru atandukanye atubuza kuza kwabwira ko muri Malawi iri kubura Malawi iri kubura abo u Rwanda rwayisabye ngo rubashe kuba rwagira iki rwababuranisha ku yindi nkuru uwitwa Paul Rusesa bagina ati ati rwose ntati ubu ndi hano ndidegembya kubera mwebwe muri make nko yavuze ko nta mbabazi yigeze asaba cyangwa nta kubera afungwa ntabwo bishingiye ku mbabazi yigeze asaba ibyo turaza kuza kubigaruka ya turibuze kubigarukaho turaza kumva wenda nibidukundira ikimuvugizi wa leta y'u Rwanda wungirije abivugaho ashobora kuza kubivuga mukuru arindare turacyagerageza kuvugana nawe turibuze kuza kureba ko biri buze gukunda ikindi turibuze kujya mu Burundi ku nkuru ivuga yuko kuri ubu ngubu umwuka atari mwiza hagati ya perezida Evariste Ndayishimiye na bamwe mu bategetsi bahara mu Burundi nyuma yuko asabye yuko bagarura amafaranga y'ibihumbi 10 ndetse na 5 ariko yari muri yansekeje ariko se abantu bari babakiba n'igihugu hari babandi bafata ka giti noneho giti yo yanze akaba yakikoreramo ayabashije akavuga ati none ni ahandi reka naya ngo bigeze gufata umuturage ngo yari yagiye ajya gutema ibiti mu ishyamba rya leta kwaje mu ngese ko gutema ibiti mu ishyamba rya leta ati leta ni iki leta n'abaturage nanjye ndi leta niba ari byo natwe nakuyemo ibyanya nka leta leta nayo isigaye ibyanya none nawe baravuze tereka dukoremo yacu nka leta ubwo tuzaba tubibaza ariko nyine ndumva ko nayo irimo kuyabakura bati turayashaka amafaranga turayashaka bitaba ibyo akazabana impfabuza reka tubahe ikaze ndetse tribuze kongera kugaruka ku isaha y'isasa none yandi makuru araza kuba agizwe kuri icyo gihe ariko reka dere kuri iyi nkuru yo muri Malawi ivuga yuko Malawi iri kubura abu Rwanda rwayisabye ngo rubaburanishe ni mu gihe u Rwanda rwasabye bamwe mu banyarwanda bahungiye mu gihugu cya Malawi bakurikiranyweho kugira uruhare muri genocide yakorewe abatutsi mu gihumbi 1994 Biro guverinoma ya Malawi yatangaje ko itari kubona bamwe mu banyarwanda bagera kuri 55 mu Rwanda bayisabye ngo baruburanishe ku byaha bya Jenoside yakorewe abatutsi mu 1994 mbere yo guhunga leta y'u Rwanda kandi rero kaba yahaye Malawi urutonde rw'aba bose yifuza ko boherezwa nyuma yo mukwabo n'inzego z'umutekano zari zimaze iminsi zikora mu mpunzi n'abimukira badafite ibyangombwa kugira ngo basubizwe mu nkambi kandi babe bakoherezwa nyine umuvugizi wa minisiteri y'umutekano w'imbere mu gihugu cya Malawi mu nshingano afite z'impunzi n'abimukira bamwita Patrick Botha yatangaje BBC ko inzego z'iwabo zitari kubona bamwe muri abo Rwanda rusaba ko bakekwa ko bahinduje amazina hari abantu bagiye muri Malawi ariko barimo gusaba n'abandi bari mu bihugu bitandukanye bakoze genocide akora abo bakoze genocide mu Rwanda nyine muri 1994 baragiye bajya guhindura amazina bahindura imyirondoro bahindura amazina nyine amazina imyirondoro yabo kugira nyine uzamumenye uwo ari we bikaba ari ikibazo ya biragoye cyane kuko wabonye nura mu baherutse gufatira muri Afrika y'Epfo yari yaragiye kwibera ahantu mu byaro amaze nko mu mafamo yajya mu bintu by'ubworozi arituriza urumva nk'uwo muntu wagiye hirya iyo ngiyo ntabwo bishoboka yuko yamenyekana urumva niba agiye no muri utwo tuzi wenda ashobora no kujya gukora utwo tuzi duciriritse bitewe n'uko ari hahana azajya ntihagire undi muntu ubasha kuba yamumenya akabaho mu buryo bwe nyine abantu bajya bahinduza amazina baragenda nk'ubu hari umuntu uvugwa bivugwa nahawe amakuru uri muri Tanzania ni umudamu yakoze jenoside ariko yikora mu cyahoze ari Kibungo
ariko ngo iyo ahana tuye mu gacya tuyemo ngo arabwa ariko iyo ageze no umuntu munyaraje nakajya kunywa akajya kunywa yemaze gusindira arabwo atangira kwabwira ngo ariko nkawe koko wowe nta n'umutamiro urimo umukije abantu nishe mu gihugu mu Rwanda ngo nta n'umutamiro urimo ari umugore urumva rero ngo abantu bagiye nkabo ngo bajya ahantu bajya kwihisha bajya guhindura amazina nimpamvu rero leta amara rero ivuga ati bano ari 55 ntabwo turamenye umuntu ibandi kuko nta muntu badafite nyine n'ibyangombwa byuzuye anga yagize ati leta y'u Rwanda yasabye abagera kuri 55 bakekwaho ibyaha bakoreye iwabo n'ibyaha byambukiranya imipaka ariko ku rutonde rwaturutse muri guverinoma y'u Rwanda amwe mu mazina atariyo aba bantu bibarujeho ubwo basabaga kwinjira muri Malawi birashoboka ko habayeho igisa no guhindura amazina kandi ibyo bidutera impungenge nibyo twavugaga n'uvuga ngo umuntu yahinduye amazina kugira ngo uzamenye niba ari umwene igihugu cyangwa se koko ari umunyamahanga ntabwo byahita byoroha ya ntabwo byahita byoroha ahanga ngo Bote yasobanuye ko inzego z'ibihugu byombi zikorera hamwe iperereza kugira ngo zimenye niba hatarabayeho guhinduza amazina nyine kwabo bantu bakekwaho ibyo byaha hanyuma kandi bakavuga ko urwego bazamara gukora iri perereza amaze kuripfunikira ikizakurikiraho kizashingira ku mwanzuro uzafatwa mara imaze kohereza rero umunyarwanda umukekwaho uruhare muri jenoside yakorewe abatutsi bita Niyongira Theoneste wamenyekanye nka Kanyoni wageze Kigali kuwa 11 kamwe 2023 urumva ni navuba hangaha reka twizere ko nabandi babakekwa ibyo byaha bazagezwa mu Rwanda nyine reka kino cyacu jenoside ntabwo ni ibyaha bidasaza igihe cyose gishoboka ko umuntu aho yafatirwa cyangwa yaba ari igihe cyose yamenyekanye cyane ko u Rwanda rufitanye imibanire n'ibindi bihugu ku buryo abantu bagiye bahunga cyangwa se bakabungira muri mu bihugu bimwe barakoze jenoside ko byamara kose n'ubundi nta kitazatuma bakurikiranwa n'iki n'ubutabera reka dukomeze ku yandi makuru noneho tujye ku nkuru ya Paul Rusesabagina ya ni inkuru yagarutsweho cyane mu manza mu Rwanda ubwo Paul Rusesabagina yagezwaga imbere y'ubutabera ku byaha yari akurikiranyweho birimo kuyobora ibitero byabaye mu Rwanda bimwe byabaye bikahitana abaturage muri cyahoze arimo Ruhengeri muri Musanze buriya mu Kinigi niho byabaye hano mu Majyepfo Majyepfo na Majyaruguru mu Majyepfo uriya mutwe yari ayoboye wa FLN aho wagiye ugaba ibitero mu bihe bitandukanye nyine mu Majyepfo y'u Rwanda bigahitana ubuzima bwa bamwe abandi bagakomereka ndetse abandi imitungo yabo ikangizwa n'urubanza rumwe yarakurikiranywemo ari kumwe na Nsabimana ya Christ Sankara ndetse n'itsinda ry'abandi buzibuka ko muri urubanza hamwe n'irindi tsinda ry'abandi bari kumwe hanyuma rero Paul Rusesabagina yafungiwe ku byaha by'iterabwoba mu Rwanda hanyuma rero binyuranyije n'imbabazi yasabye avuga ko yari kubera igitutu bihabanye n'ibyo yanditse niba ariwe asaba imbabazi hano nyine no kubavuga ngo Rusesabagina yanyuranyije n'imbabazi yasabye yiga ngo Rusesabagina ntabwo yemera yuko yari yamaze kubyihakana ko yari kubera ko yanditse asaba yanditse asaba akavuga ati njyewe narikuwe kubera igitutu ni igitutu cyatumye ndekurwa ariko nanone kibaza ese baruwa niba ari we yanditse akayisinya ni gute abihakana nanone ariko reka tubabwire hano baravuga ngo muri iyo baruwa Rusesabagina yavuze ko yicuza ko atakoze ibishoboka byose ngo abanyamuryango bose bihuriro MLCD bagendere ku mahame yo kudakoresha ubugizi bwa nabi aha yagize ati ndamutse mpawe imbabazi nkarekurwa ni mu ibaruwa yanditse ndahamya ko nzamara igihe sigaje cy'ubuzima bwanjye muri Leta z'Ubumwe za Amerika ntuje hanyuma ndabizeza binyuze muri ibaruwa ko nta zindi nyungu ntegereje zaba bwite cyangwa se zaba bwite cyangwa se za politiki ibibazo bijyanye na politiki y'u Rwanda nzabisiga inyuma yanjye ibi ni byanditse mu ibi ngibi yabyanditse nyuma yuko asabye ubwo yari amaze gukatirwa igifungo cy'imyaka 25 ahitandika ibaruwa isaba imbabazi anicuza kuko benshi bayibonye bagaragaje yuko kuko niba biriya bintu bimuvuye ku mutima imbabazi zikwiye hano bakanavuga ko nyuma y'amezi atagera kuri 5 gusa ariko we Rusesabagiranyanyije niba ruwa yanditse asaba imbabazi mu ijambo yagejeje kubitabira inama inama yiga ku burenganzira bwa muntu Rusesabagina ijambo mu majwi yafashwe mbere yayo
bigizwemo uruhare n'umukobwa witwa Rusesabagina Karine Kanimba. Yumvikanishe ko gufungurwa kwe kwaturutse ku bagize umuryango wa Human Rights Foundation utegura iyo nama, aho kuba imbabazi yasabye nk'uko byanditswe ajya kubifungurwa. Wabyumvise? Rero ni mwengera ngo abantu bagiye bavuga ko akenshi umuntu yamaze kugenda ngira ngo abaye na debate ni ubyibuka mu itangazamakuru babaza umuvugizi wa guverinoma wungirije ari mukora rinda bamaze se anaramukagira ya wenda akagira kunanyuranya nini nibyo yavuze aravuga ati ibintu byose buryo yafite uko bikurikiranwa nibyo yabigize icyaha azayibazwa niko ntabwo yivuze ko kuba yari kuba akagenda yivuze ko aramutse akoze icyaha atagira iki atayibazwa kuko nawe ntabwo yarazi ko yagera imageragere rero ni ibintu byose aramutse akoze ibintu bikabyagara ko byabigize icyaha ko byamara kose yagira iki yabibazwa rero urumva ko Rusesabagina cyangwa amaze kumera nkaho yihakana cyangwa se yivuguruza kubyo arivuguruza cyane ukurikije aya magambo yavuze ati uyu munsi ndi umuntu widejembya kubera amajwi yanyu n'abandi nkamwe. Ni ibyishimo n'icyubahiro kuba ndi kuvugana namwe mwese mwishyize hamwe muharanira ko mfungurwa. Ntabwo ari ugutekereza ko yanditse avuga ati ndandika nsaba imbabazi. None se atandika nsaba imbabazi abantu bavuga ntabwo bari bahari. Bari bahari. Kuki atafunguye se? Kuki atafunguye icyo gihe? Kumva vuga ko atari ya ko byabaye igitutu ico ko ntahantu byibuze ko kwiye inkuru yose nubwo ndaturo tubivuga mu ncamake ariko ntahantu yigize agaragaza muri mumwe muri iryo jambo ryavuga ati ngiyewe wenda nize imbabazi nategetswe kugira iki kuzisaba oya kandi anandika asabize imbabazi yavuze nyine ko yicuza buryo umuntu ajya kuvuga ati mu byukuri nge akenshi ubyo zaba umuntu yasaba imbabazi ku kintu runaka aravuga ati nafashe umwanya urumva ndicara ndatekereza sanga ibyo nakoze bigize wenda amakosa cyangwa se nicuza kwa narabikoze ntakabaye mbikora bitewe n'iki n'umwanya nari mfite cyangwa se bitewe n'ishingano nari mfite ariko ndicuza ndabisabira imbabazi ariko we akavuga ko ahubwo habayeho iki igitutu habayeho igitutu nk'uko abivuga ese koko uwo kurikije ibivugwa nawe cyaba ari igitutu wenda kuko nka mbere yaho yuko afungurwa na perezida yari yabikomojeho yuko birashoboka yuko yafungurwa ajya gufungurwa nyine byagiye bivugwa nyine ko byashoboka barebwa perezida yongera mu ijambo ry'umukuru w'igihugu yavuze ko abamaze kuri kuri iki kibazo cya Rusesabagina n'abagenzi aravuga ati twebwe umuntu iyo yemeye agasaba imbabazi kubyo ntabwo niwe wa mbere twarekuye mu bantu bagiye basaba imbabazi bagafungurwa bitewe n'uko umuntu aba yemeye ko yagira iki yabagiye kwikosora reka n'ubundi muri principe ntabwo igihe cyose biba bivuze ko ari ugufunga umuntu hari igihe umwana igiye kugira ngo yikosore rero ko yariyemeye abagiyeyo kugira ngo yitekerezeho afate uwo mwanya nk'uko yawufashe wa mugani we akandika ibaruwa byose ni ikigaragaza ko yari yamaze kwitekerezaho abona uburemere bw'ibyo yari yakoze kandi anabyemera akavuga ati mu by'ukuri ntabwo nigeze mpagarara muke mu mwanya ngo ibintu bintu no gutuma biba cyangwa se bigenda nk'uko byagenze kugira ngo abantu badatekera cyangwa se badapfa kubera uruhare nabigezemo ariko nyine amaze kugera aho agera yumva atuje ngushize impoma haryo ngiye bagirwa cyagiraga iki cyamwirukansaga ahangaha ukurikije nk'uko babivuga ngo irekurwa rya Rusesabagina we kubwe arifata nk'insinzi ikomeye cyane Rusesabagina ati ahangaha ngo yagize ati irekurwa ryanjye byerekanye ko iyo uhagurutse ukarwanira icyo wemera mugashyira hamwe murangajwe imbere n'amahame y'uburenganzira bwa muntu na demokarasi mugera ku nsinzi ubwo ni insinzi ni igitego yatsinze kuba yararekuwe hano banavuze ko ingo ibi bivugwa na Rusesabagina bisa nko gukina ku mubyimba by'imiryango yabayitanwe n'ibitero bya Mercedes FN yashinze no kumvikanisha ko azakomeza inzira ye yatangiye mbere yo gufungwa. Rusesabagina kandi yari amaze kurekurwa kubera imbabazi za guverinoma y'u Rwanda. Yavuze ko guhabwa imbabazi kwe Rusesabagina bidakuraho igihano yahamijwe ndetse ko bishobora gusubizwaho mu gihe yaba yasubiye mu byakoze. Ibyo nakubwiraga ati kuba ashobora ageze ibindi akora cyangwa yavuga byabigize iki n'icyaha ntabwo bivuze ko atagira iki. Ese ukurikije aya magambo ye agize icyaha wenda kuba wenda avuga yuko nta mbabazi cyangwa se ari igitutu cyabayeho byo hari icyaha kirimo ubundi ukurikije nda iri jambo cyangwa se uko yasobanuye hano yashaka kwerekana gusa ko we atigeze agira iki avuga ko atarekuwe kubera ko wenda byari ngombwa ko arekurwa
kwera ko none ambira agitangira buruzo ko nikwe no mu rubanza bako atemera kuburana ko rundi zibizava mu rukiko ko rundi bazamuka turiko bizamana kose areka kongera kuburana no kwerekana n'ubundi ko atarekuwe kubera ko nubundi yagetekereza ko akiri umwere nta kintu yakoze akavuga ati bano bantu amajwi yanyu cyangwa se ugushira hamwe kwanyu niko kwatumye nidegembye meze gutyo kuvuga ngo ni nko kwerekana nyine ko uwe muri we iby'imbabazi atabihaye agaciro no kuba yarabyanditse atabihaye agaciro rero no kuzategereza niba hari indi verisi wazerekana impamvu wenda ya kuri urwandiko yanditse asaba imbabazi icyo azaba bivuga ko nago wenda yigeze abikomoza ngo avuga ati wenda izi mbabazi nasabye nazisabye muri ubu buryo wenda mbihatiwe cyangwa se huya yavuze gusa ko uriya muryango ariwo ashimira kuba yidegembye ari uko babigizemo uruhare reka wenda wakongera ukagerageza nanone niba umuvugizi wa Leta y'u Rwanda niba ari bwemere gufata telefone cyangwa se niba twamwandikiye ubutumwa bugufi ariko ntabwo ari abusubiza kandi turabona yabusomye ubwo reka dutegereze turebe niba aribuze kuza kubona akanya ashobora kuba wenda ahuze ariko wenda ataza kuza kutubwira niba ashobora kubona twaza kuza kuganira kuri iki kibazo turibuze kubiganiraho wenda nibidukundira muri byifashe bite turibuze kubigarukaho kuko ni inkuru idasaza ya reka dukomeze ku yandi makuru iyo nkuru turi buze kuyigarukaho wenda nibiza kudukundira nyine reka tujye ku yindi nkuru mu Burundi ngo hari amakuru avuga yuko bamwe mu bategetsi mu Burundi batari kuvuga rumwe nyuma yuko Perezida Evariste Ndayishimiye ngo asabye yuko inote z'ibihumbi 15 ndetse n'iza 5 zigarurwa muri banki nkuru ya hara mu Burundi bita ni BRB ya BRB Bank Republic de Burundi ahangaha hari bavugaga bati amakuru ava muri bamwe mu banyamabanga ba CNDD-FDD avuga ko umwiryane hagati ngo w'ibihangange ubwo ni mu bantu nyine mu bakomeye muri ryashyaka ukomeje kuzamuka nyine bitewe n'irangingo cyangwa se no kuba barasabwe yuko bagarura amafaranga y'ibihumbi 10 bitewe nuko harimo bamwe mu bakomeye muri no shyaka bagize uruhare n'inyerezwa ry'amafaranga cyangwa se amafaranga yibwe hariya mu Burundi uyu munsi wa none bakaba barimo gusabwa kuba bayagarura muri banki kugira ngo bahindurirwe barabisaba ariko navuga ngo banyiri ubyiteho ntabwo ibi navuga ngo babikozwa kuko urumva umuntu niba kugera kuri etape cyangwa kugera kuri kino cyiciro cyo kuvuga ati batwaye amafaranga ni menshi nuko ari amarundi wa mugana ariko mu gihugu cyabo nabafite agaciro ko kugira amafaranga muri gihugu cyose kiba gifite agaciro abafite agaciro urumva nubwo wenda hano icyo mbona gusobanura kizashoboka ni cyo bavuze cyuko bazamara nk'abatesha agaciro ku buryo nawe aho bayatwa ntacyo agira iki rega buryo amafaranga wa mugani wa cyacyegeranye cyangwa wa mugabo ujye uvuga ngo amafaranga ni ibintu abantu bumvikanyeho kuko agira agaciro ushobora gufata amanyarwanda ukabona afite agaciro ariko ugeze Tanzania niwe bavunjisha ngo agwa Tanzania ntacyo yabamaze ni ibintu bumvikanyeho rero nabo agaciro bizaba bifite nuko wenda navuga wemere ko akiba ariko kuba agifite agaciro ariko ni kese urundi rwavuga ati aya mafaranga kubera ko mwanze kuyasubiza ikigiye kuri cyo ni ukugira iki ni ukuba twagira iki twayamboroka akazashyirwa ahantu kuko ubona ntahandi hantu yavunjisha ngo agire icyo atanga ko nta gaciro azaba agifite ibi ngibi ni bimwe mu byavuzweho na Perezida Evariste Ndayishimiye mu minsi ishize avuga ku bantu bibye amafaranga avuga ati ayo mafaranga nubwo mwayatwaza babiri kuko urumva nta bundi buryo buhari urumva niba umuntu afite stock y'amafaranga menshi cyane iwe mu rugo kuzaterura akayajyana kuri banki muri kandi ikindi azaba ari ba bantu nyine abo bategetsi bakomeye mu ishyaka rya CNDD-FDD dore ko hano bavuga yuko ngo barimo no kwegera bamwe mu bayobozi b'amabanki babasaba bakaba yuko babafasha ngo ayo mafaranga nyine nyuma n'abamaye inkuru bavuga ko ngo ari ikintu bazabapfumbatisha kugira ngo babashe kuba bakora iyo aferi ikindi nuko bavuga yuko ngo harimo no kuba ngo bagirira nabi Perezida w'igihugu cy'u Burundi Evariste Ndayishimiye bitewe n'uko ngo ashaka kubakenesha abakwiye ngo kumata kubakura amata ku munwa urumva umuntu yibye udufaranga nako ni ibifaranga urumva kuko nta ufite inote ntabwo inote zahagaritswe ari z'igihumbi inote za 5 n'iz'ibihumbi 10 bibye uriya umuntu ageze kutubwira ati buriya ati mwabona abantu bigana amafaranga hari umuntu wigana igiceri
ati kubera iki ntabwo ikiye nagaciro kigira ati soko kitagafite atari ko umwanya wo gutwara ajya kwigana igiceri n'umuntu wagiye kwigana noti ya 5 cyangwa ya 10 nuko bazi ko nakore byiri zifite agaciro kurenza cyagikeri kije cyangwa cya 50 naba rero batwe amafaranga bazi ko afite iki afite agaciro ntabwo yari kugenda ngafata inote y'igihumbi cyangwa ya 500 areba izo ngizo za 5 ikindi no kuyatwara urumva bya n'uburyo bworoshye cyane kujya guterura umuzigo w'inote za 500 no guterura umuzigo w'inote z'ibihumbi 10 habarimo itandukaniro. Ahangaha rero bavuga yuko batumva uburyo ki Perezida Evariste Ndayishimiye arimo kubakorera ibi ngibi kandi n'ubundi azi neza uburyo ki ayo mafaranga bagiye bayabona cyangwa se bayaronka. Urumva nawe ni ibinazi ngo urabizi ngo ni umwe mu bari mu ishyaka CNDD-FDD mbere yuko azakoze kuba umukuru w'igihugu ubona uvuga ngo ni ibintu nawe azi ko abaruhashije cyangwa se yagiriza umwana w'abarundi mu kirundi cyangwa no kwagiriza ariho ashinje ibi ngibi nuko azi ko abifiteho amakuru abifite amakuru nyine urabona muri iyi minsi ubutunzi mu gihugu cy'u Burundi cyangwa se ubukungu bw'iki gihugu urimo kugwa cyane kuko uyu munsi wa none nk'idolari ravunjira amafaranga 400,000 kandi ugasanga nabwo abaturage bavuga bati no kuribona ni ibintu bigoye cyane ni ibintu bigoye angira ngo mu minsi nashize ngira ngo ni ngo twagiye tunatambusana mu biganiro ku bijyanye n'izamuka rya peteroli aho wasangaga bamwe mu nzego z'umutekano n'umupolisi ahitamo gutega igare afite imbunda mu kurutugu agiye mu kazi kubera iki nta modoka nta moto nta kubera babaga bageze iki bafunze bose kubera ikibazo cy'ikizamuka ry'ibikomoka kuri peteroli muri rusange so rero urumva bino bintu rero ko bizamera kose bizateza ikibazo cyangwa se nubwo wenda bavuga ngo bazagira nawe umukuru w'igihugu usibye ko numvise ubushize avuga ku bwa Alain Guillaume Bunyoni nubwo natigeze abyerera ngo avuge ko yashaka kumuhirika ariko yaravuze ngo bene nkaba ngaba ngo Imana iba yabanyeretse rero n'umuntu ukunda kujya amasengesho cyane ngo wera ngo Imana yari yabimweretse mwira ko ari abantu bazamugira nabi ngo nubwe wenda ategeze abanyamuntu runaka ariko yari yabimenye so rero urumva naba ngaba rero aba yagiye abimenya ko hari amakuru bimwe byo barakora bajya bavangwa ari amakuru baba bafite aturuka mu ijuru ubwo rero yari afite amakuru yuko hari umwe abantu bazanyereza ayo mafaranga cyangwa se bazaba ayo mafaranga ibi bintu ntabwo byaba ari nko gutema igiti yicayeho buriya niba ari aba yo perezida Ndayishimiye kuvuga kuri amafaranga afitwe n'abajenerali cyangwa se abantu bavuga ari kijyana bakomeye mu gihugu none uyu munsi wa none agiye kubambura ubwo butunzi bwabo ariko rero muri politiki mubwire Devi hari ibintu abanye politike bagira bitandukanye n'ibyo abandi mu buzima busanzwe twubera iki bano banye politike dufata urugero kuva ngo ni generali burya kuba ari generali uyu nayo ni generali uziko nawe ari generali bose ibyo bakora byose babiziranyeho urebye hano usanga n'ibintu biba muri politike burya ibintu byose bikorwa biba bifite n'impamvu zanyu ushaka gusanga hano no kugira ngo niba hari nk'ikibazo mu gihugu gihari bagakera ikindi kintu kiri buze gutuma ibibazo byari bihari bimera nk'aho bihagarara ubwo akomeza kuvuga ikindi wenda kiza kukwerekana ko gifite n'ubukana urumva bakaba bari muri ibi wajya kono kabona hageze iki haje ikindi so iyi rero wasanga kuba bimeze gutya kandi n'abantu basirikare cyangwa se abajenerali bose abazi urumva n'abantu babanye mu ishyamba n'abantu baziranye ya baraziranye cyane bikomeye cyane urumva no kubafatira iyi myanzuro nuko abura azuriye cye azabikoramo kandi bigakemuka icyo kibazo kikavaho reka dukomeze wenda ku yindi nkuru hari inkuru yo muri Afurika y'Epfo nayo ishobora kuba navuga ngo yari igiye ku Rwanda ku bintu bijyanye nuko hagiye gutorwa itegeko rituma abaturage bo muri Afurika y'Epfo bashobora kwivuriza ku bwishingizi twakwita nka mituelle de sante hano mu Rwanda inteko ishinga amategeko muri Afurika y'Epfo yatoye itegeko rishyiraho ubwisungane mu kwivuza kw'abaturage bose busa nk'ubuzwi mu Rwanda nka mituelle de sante ni ubwisungane bwitezweho gufasha abaturage benshi kubona ubuvuzi budahezwa RFI yatangaje ko 16% by'abaturage ba Afurika y'Epfo ariho basanga nk'ubwishingizi bw'ubuzima bahabwa n'ibigo byigenga ni mu gihe guverinoma y'icyo gihugu yatangaje ko Afurika y'Epfo ari cyo gihugu cya mbere ku isi aho kwivuza ku muturage byari bihenze cyane Minisiteri y'Ubuzima kandi ikavuga ko gutangiza uburyo bw'ubwisungane mu kwivuza bizafasha abatishoboye n'abafite amikoro akiritse kugera kuri serivisi zo kwivuza aho kuba ibintu byananiwe byahariwe abantu b'abakire gusa itegeko rero ryarwanyijwe itegeko ryarwanyijwe n'amavuriro yigenga kubera ko yamenyeshejwe ko atazajya yishyurwa
mu gihe habaye serivisi z'abaturage kandi izo serivisi ziboneka mu bitaro bya leta. Abatavuga rumwe na leta rero nabo bamaganye iryo tegeko kuko bavuga ko rizatuma ibitaro byuzuramo abarwayi n'imitangire ya serivisi ikagenda nabi kandi ko amafaranga abaturage bazajya batanga ngo bivuze ashobora gucungwa nabi biturutse ku mikorere y'ishyaka ANC isanzwe itavuga rumwe. Gusa byo ni byiza, urumva ko kugeza ubu ngo abantu 16% nibo bonyine bafite ubwishingizi bahabwa n'ibigo mu gihe abandi baba barabatabona uburyo bivuza. Ariko nanone nibyo tujya tuvuga kenshi, igitekerezo yari cyiza abatavuga rumwe. Nkunda kubona abantu batavuga rumwe n'ubutegetsi mu bihugu bitandukanye, iyo hari akantu leta yatangaje cyangwa se hari ikintu leta yavuze bo bahita bagasamira bakakazana kiberekana ko cyaba ari ikibazo. Urumva se batangiye bagaragaza ko hazaba umubare mwinshi w'abantu batonda hehe kwa muganga, kwa muganga bikamera nk'aho baremerera iki, baremerera ibitaro. Ya ahangaha nyine babishingira ko urumva niba hari na bamwe mu bantu baba bajya gufata cyangwa se bajya kwivuza batari basanzwe bajya bitewe n'uko nyine ubuvuzi bworohejwe bizateza ikibazo. Ese buriya ni ikibazo buriya ra cyakaba ari igisubizo, cyakaba ari igisubizo kuko abantu bageze ku ishinga amategeko n'ubundi baba bahagarariye abaturage n'abantu barebera mu nteko. Usibye ko wenda niba wa mugani kubera bino bihugu cyane kenshi usanga abantu batavuga rumwe n'ubutegetsi, iyo n'ikintu kibaye batemeranywa na guverinoma cyangwa batemeranywa n'abatanze iyo proposal cyangwa se n'iki gitekerezo cy'uwo mushinga. Ariko igitekerezo cyo kwivuza cyo burya niba ari ikintu gikomera mu buzima, ni kirya no kubona ubuvuzi kuko ubuvuzi ikintu cyose dukora buriya ari minisiteri ziba zinakomeye hirya no hino ku isi cyangwa se mu buzima busanzwe. Burya minisiteri y'ubuzima, minisiteri y'uburezi, minisiteri y'umutekano nizo minisiteri usanga kuko zireberera igihugu muri rusange, kuko usanga umuntu yarwaye, umuntu kubatize, kubatageze gute, byose byafekta igihugu mu buryo bumwe cyangwa ubundi. So rero bumva rero kino gitekerezo cyo kugira ngo barebe ko babona uburyo abaturage babo bakwivuza byaba ari byiza mu gihe n'abatavuga rumwe bagerageza kubisobanurirwa. Ni umushinga yego, ariko ntushobora kuzagira icyo watanga waba wemejwe ko abaturage bazajya bivuza hakoreshejwe ubwisungane. Barengeye naho muri Tanzania buri gihugu wambane ngo gihugu umuco n'ikindi wacu. Buriya Tanzania ho niwe uri umukozi wa leta ukaba ufite ubwishingizi abantu bwa MMI cyangwa se RMA cyangwa bitewe wemerewe kuvuza. Nagize kumva ngira ngo nagende pati yigeze kubitangaho proposal. Wowe wemerewe urara mu bwishingizi bwacu mu Rwanda, wowe wemerewe kuvuza umugore wawe n'abana bawe gusa. Ariko muri Tanzania wemerewe kuvuza n'ababyeyi bawe. N'ababyeyi bawe. Ati ababyeyi barakubyaye, barakurera, nibo bakwigisha, barakwishyurira. Mu kubera icyo ubwishingizi bwawe urwego rwa person n'umugore wawe n'abana bawe. Kandi n'ababyeyi bari hari. Kandi nibo bagize uruhare. Kandi bagize uruhare kugira ngo ugere aho hantu. Ako kanya narakumvise numva gafite logique. Ndakavuga nk'abagabo ariko gafite logique wambwa niba n'ababyeyi bakaba bagiye. Agize kugira ngo ubone umuntu ajya kuvuza umugore n'abana, umubyeyi ari hayarembeye hariya kubera abuze ubwishingizi. Murugira atavuzwa. So rero kariya kantu wamagana igihe nipate n'ubyo yigeze kumva igatanga proposal ko nabyo byazaba mu Rwanda bakabitekereza bakareba niba ko n'ababyeyi uwo mwana ababyeyi nawe bakwenjoying ibyo byiza by'uko aba umwana kuko avuga ati na nka kuri umuntu uzarebe mu bukwe. Bivuga ati umwana wacu aduhesheje ishema, ageze gute, ariya magambo avuga. Buriya nawe buriya ababyeyi bashimishwa no kubona umwana hari intambwe ateye. So iyo ateye iyo ntambwe rero akabona nawe ko agiye kwivuza akavuga ati bino binange mu by'ukuri nananye ndabyishimiye nenjoyinze kuba byibuze Minerval natanze nanjye ari nk'abo ingarukiye. Ya ibimugarukiye nyine ni ishema kuri abo bantu. Reka wenda dusoreza ahangaha, reka dusoreza ahangaha, turaza kugaruka mu kanya ku isaa sita muri byifashe bite ku zindi nkuru ziraza kuba zigezweho n'ibidukundira na ya nkuru dushaka kuza kuyigaruka hano. Umuvugizi yageze yabonetse. Reka wenda dushimire abantu benshi cyane badukurikira. Reka turebe kuri kino kiganiro niro mwerutse gukora. Hari uwitwa Mutije Marika, tumushimire kuba afata umwanya we akatureba. Hari uwitwa Duseke TV, Ngabo Ibrahim, hari Damien Ngaka, hari Chris, hari Kazana Singleto Njojo. Bose n'abadukurikira buri munsi, badukurikira buri munsi. Hari n'abandi mudukurikira mutajya mwandika muri comment, namwe reka tubashimire. Jewe nitwa niwe mwungiye David. Nanjye nitwa Bagabo John. Mukomeze mugubwe neza amahane na Bwiza TV mu biganiro byabo bitandukanye no kuri washatu akadomo bwiza.com. Ya mukomeze kunyibe byiza.